Ya Kigali, Nyamirambo, isaa 12 ku wa gatandatu. Ndabisubiramo, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nta yindi gahunda ihari mu Rwanda ijyanye n'umupira w'amaguru. Iba ikipe y'igihugu izaba yakinnye kuwa gatanu, ku munsi w'ejo, ibe shampiyona ntayihari, ibe imikino ya gishuti usibye ngo uzaba saa 9 uzabera mu karere ka Bugesera. Indi rendez-vous, abanyamupira mwese, ni kuri Stade ya Kigali Nyamirambo saa 12 zuzuye. Ruzambikana hagati y'ikipe y'abafana benshi mu Rwanda, Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza n'andi mazina bayitazira abayikunda bayo, izakira ikipe bita Polisi FC yo mu gihugu cya Kenya, ikipe ifite abakinnyi bakomeye mpuzamahanga bakina ikipe y'igihugu ya Kenya, abakinnyi batandukanye bo muri za Zimbabwe n'abandi batandukanye. Ni ikipe ikomeye cyane. Ubu niyo kipe ya mbere mu gihugu cya Kenya ikize, ifite amafaranga menshi. Niyo mpamvu yafashe abakinnyi ba Francis Kati bakura muri za Gor Mahia, yagiye isenyagura za Gor Mahia, za Leopard, abeza. Umukinnyi uhembwa amafaranga menshi ageze ku 9000 by'amadolari. Bamaze kugera kuri rwa rwego rwa za Tanzania, bamaze gukira cyane. Iyi kipe yahagurutse ku munsi w'ejo saa 10, yafashe bisi, ifite bisi yayo, ntabwo bafite bisi yayo. Abayobozi babo bazaza n'indege ejo, ariko bafashe bisi yabo, bahagurutse ejo saa 10. Mu yandi magambo, baragera i Kigali izindi saa 10, kubera ko muri Kenya, kuva Kenya no mu Rwanda ku modoka ni amasaha 24. Mikoro. Oya. Navuga ariko afite bajya i amikoro, Burayi. kubasaba. Bajya i Burayi, bajya i Burayi, ntabwo bajya bitoreza ahangaha. Ese hariyo wari wumva ngo yaje muri Rekamo Tanzania? Highlights za Rayon Sport, ubwo twinjiye muri wa muntu. Twinjiye muri Murera. Urashaka match ya Rayon na Raja Casablanca cyangwa Wydad? Itima ko wikanze. Nari ndimo nsoma kano gaporo, nsoma kano gaporo rwose nibaza k'iyo kipe. Kuki Rayon Sport niyo izayifata en charge, ariko za polisi polisi nayo isigaye nazo zigakina, kuko ndabona team manager ariwe wabyitangariye. Ubwo ikintu gishoboka, Rayon Sport ishobora kuzishyuza zose. We have Ubwo managed. ntibishoboka. Ikanishyuza se kuri match ya AS Kigali? Niba ari izayifata. Oya, izayishyura reka, ibintu nishyura. byose. Izo za AS Kigali, Rayon Sport ishobora kuyishingira mu minsi nk'itatu ya mbere cyangwa ine, Rukundo indi Innocent. AS Kigali ikajya Ushaka gusobanura AS Kigali nayo ikayitunga. ikayitunga. N'iyo Bugesera cyangwa nayo rega harimo aho izitunga. None se ahantu hose ni Rayon izayitunga? Rayon Sport igomba Bo bakoze ibyumweru 2. Bazi buriya ari mu biganza bya Ako Rayon. se Rayon Amatike ntabyo y'indege. yakora. Rayon ntabyo yakora. Oya, n'amatike y'indege. Ibyumweru 2. Ah, ah. I doubt Rayon Sport yatunga Oya, ikipe. Oya, ni iminsi Rayon Sport- 8. Rayon Sport yabirwana n'iki? None se ishakaho iki? Oya, icyo ndimo navuga. Oya, hano bavuze ibyumweru 2. Eh, bavuze ibyumweru 2. Oya, Cyane. ubwo ni camp yaba Rayon Sport irayifata ngo- en charge nko mu minsi ya mbere. Arakoze cyane umwe mu bantu bo muri Rayon Sport, ati biri mu masezerano twasinyanye na Raja Casablanca ko match za gishuti ikipe ya Rayon Sport igomba kuzajya izikina na Raja. Vuba cyane muzatungurwa. Umwe mu bantu bari indani muri Rayon. muri Rayon Sport. Perezida amanurira Raja. Bivuze Raja ngo Casablanca. Ize yose, abegere apana perezida wa Rayon Sport bamubwire ngo dukeneye kubona ikipe bita Raja y'umwarabu imanuka i Kigali. Manura amazina aremereye ya Raja. Ariko mwinjyana Induru kure. zivuge. Mwinjyana kure, nyenezi za Simba na za Yanga na za Gor Mahia. Eh? Nabanze yubaka ikintu cyo mu karere. Atangiye kumena imico. Oya, nabanze atuzanira amakipe mu karere, Eh? tubone za KCC zibanze zihacaracana. Atangiye kumena amabanga kandi. Wenda umwaka. Wowe niho wabonye message ikubwira ko icyumweru gitaha inkuba zikubita i Kigali? Harimo umuriro, haraza Zamalek se. Ahubwo mbonye umuriro uraka, umuriro uraka mwabana. Umuriro uraka umwaka, icyumweru gitaha. Rayon Sport, wa mugani wa Bibiliya, nivuga ngo umuntu ava, abantu bava mu bwiza bajya mu bundi, umenya bareba bari buve mu bwiza muri weekend Iyi ni bajya mu bundi. Iyi ni imirabyo, inkuba ntizirakubita. Ubu Rayon Sport nisohotse hitima, ubundi ubu ni ikinyamarushanwa mpuzamahanga, ubu nisohotse. Ahubwo Murera imeze hari ikintu yizeye umwaka Rayon utaha. Sport nisohotse, Faustin. Ukoreye igaragara ko ari Vipers, Eh, ntaho bitaniye Polisi, niyongeraho na kiriya kigugu. Niyongeraho na kiriya kigugu, icyumweru gitaha ntagihindutse neza, ubundi ubwo ngubwo ntibazaba basohotse, abafana bari hari ikindi bashaka. Ahubwo akantu cyakoze Eh? pe. Oya. Vipers izakina Champions League. Ubundi ikintu nemerera ubuyobozi bwa Rayon Sport ni Ketima, bamaze kurenga urwego rwo gukina za Heroes, za Vision, za Pepiniere, ngizo za Gicumbi. Izo match, izo match zijye ziba ari izo gushitura. Nazo simbi. Oya, hiti Kuko hari zijye ziba ari izo gutangira, muri season hari ari amafasi. ugushitura. Mu myitozo. Cya gihe Mu myitozo, ikipe ikiva atari kuri stade. ikiva mu abakinnyi bavuye mu biruhuko, baze bashiture. Ibyo mvuga. Kuri utu twa la Jeunesse, Hari amafazi ugenda twa uzamuka, Vision. uzamuka. Nibura erega ariko wabigenza. Burayi niko babigenza. Bahita bahera ku dukipe duto, ariko Rayon ibyo ikoze muri Muri iyi pose Rayon Sport ntabyo bitaniye no gusohoka umugani wa Anta. Ikipe yubahe wa mugani w'abari nibo bajya bivuga. None se niba ari izanye rero day, ibintu bya day mu Rwanda, ikaba izanye ibintu bya match amical mpuzamahanga mu Rwanda, ubu n'abandi umwaka utaha barabijyamo. Hari ibintu nyine izana ugahita ubona ko ariko n'abafana nkeneye udushya mu mifanire. Imiriro niwe wayibonye kuri Rutsiro. Bazanye agashya. Araremeye. Oya, ejo bazanye Imiriro. Babonye imiriro. Ibishashi by'imiriro kuri match ya Rutsiro. Uriya mutipe dukinana n'indani muri AJ Sport muri yitwa nde? Mutombora. Mutongoro. Yitwa Mutongoro. Mutongoro. Mutongoro niwe uzanye bya bintu by'imiriro, basigaye bazana imiriro. Narebye Gikundiro forever. Ariko icyo Hitimana avuga ni Narebye kimwe. Mitima. Aya Oya, mafani club Reyo yazanye udushya. Uzana imiriro myinshi, mwazanye imiriro ni nka 10. Ni Igikundiro forever, abantu bake. Bake. Narayibonye bayicanye. Uzana imiriro. Hitima ntayo wabonye. Donc bene nka Narebye pariti imwe, igice kimwe kirangiye mpita njya no guhengereza kuri Arsenal. Baracanye. Baracanye, bazanye ba Mutongoro ya miriro y'Abarabu. Bino bintu bibatwika biba Ako bimeze. Mutongoro ahantu asigaye aba ari hose asigaye anyemeza. Mutongoro. Mutongoro ni muzima cyane. Burya Mutongoro Mutongoro sinzi ko akunda Rayon kuri ruriya rwego. Mutongoro. Mutongoro ayifannye iki? Ahubwo ikindi kintu nabonye, fan club nizongera ingoma. Udushya. Kandi muhange. Ntabwo ari abafana ba Rayon Muhange gusa. udushya. N'abafana b'andi makipe ntimugaragaze ko ushobora guherekeza ikipe Izo za Ajame. Za online za pe. Za peri. Ejo bundi ntabwo tubone stade babadirisha. Abafana ba peri rwose mbanenge muri inshuti zanjye tujya tuganira. Ni ngoma gusa. Mwatereranye ikipe ntago mukigaragara. Ikipe mukifasha rwose Faustin ntago bakifasha. Ba bantu ba Kagame babaga muri ya fan club ba Gisa. Ariko ari abanyamakuru bundi bicara iburyo bw'abanyamakuru muri media area ntago ariko nuko wenda ititwara neza. APR kandi itsinda. Itsinda heza. Itwara ibikombe se. Icyamahoro ntiyakibuze. Icyamahoro ntiyakibuze. Kuri Musanze ukuntu byari bimeze. Kuri Musanze ntiyatsinze. Match ni Musanze yaratsinze kandi yari saa 12 ku mugoroba. Yaratsinze ariko yari ivuye. Oya urukundo murakonje. Uribuka APR ya 2010. Murakonje. Uribuka APR ya 2010 cya 11. Stade Amahoro ntabwo yabaga yuzuye. Stade Amahoro yabaga yuzuye. Fan club zavuye mu ntara ubona zikubita stade igatitira. Ndetse n'ibikipe idatsinda. Oya harakonje. Cyangwa abafana ikipe itabaprocinga baraza bate. Credit kugera kuri uyu munsi Hitimana hatarimo amarangamutima. None ushyigikiye ko umufana ikipe ni itsikira uyu munsi ubutazaza ameze nk'umuntu none. Oya byo ntago ari. Nimwereka ko itari kumwe nawe. N'abafana ba Rayon. Ikipe ni ikwereka utari hafi yayo. Nzareka mbivuge. Umufana ntacika intege ku Hitima n'abafana ba Rayon ntibahagije. N'abafana ba Rayon babyumva. Ntabwo muhagije. Kuko aribo benshi bagira no kwitabira kwanyu nako ntabwo guhagije. Match ya Gicumbi ya Rutsiro ntabwo buzuye stade. Match ya Rutsiro ntabwo buzuye stade. Kuri Rayon Day buzuye stade. None se niba utaje gushyigikira ikipe yawe kuri match ya championnat, ubwo urumva ikipe izafashwa nande Faustin. Icya kabiri, APR Football Club ni ikipe itwara igikombe. Niba utwara ibikombe ukaba utsinda buri munsi Hitima, abafana ba PL bakagombye kujya kubita stade regional bakayibona. Abafana ba PL biyongera ibikombe buri mwaka ikuzura. Biragoye ko APL yamara umwaka idatwaye igikombe ku buryo Mana ishimwe. Ariko bashobora kuba batishimiye igikombe cya hano mu Rwanda. None se reka nkubaze, abafana ba PL wabonye babaza umutoza bati ko tudakina neza? Ntabwo wabonye kuri stade regional si umwaka ushize nyine. None ibyo tuvuga uyu mwaka harimo iki kintu? Igishya ni iki? Igishya ni iki? Ikipe iratsinda Faustin Hitima. Uko umufana azana ku kibuga n'abakinnyi bamuguriye Rayon Day. Hitima icyo twavuga cyose Rayon Day abafana bazanywe na ba Paul Were, bazanywe na ba Traore, bazanywe n'udushya twari turimo muri Rayon bateguye. Umufana araza kureba time. None se abafana bishimira abakinnyi politike umufana ahuruzwa n'abakinnyi. Young Africa, Young Africa isanga mu ikipe ikomeye. Ikipe itsinda Hitima. None se abafana isanzwe ikomeye. Kubera iki Gaël Bigirimana yaje? Kubera iki Gaël Bigirimana yaje? Niki bashinje APR? Niki kintu bashinje ikipe yawe? Politike barayizi ko ari ikipe baranayumvise. None se ni itsinda ikipe Hitima mu Rwanda ntizitatura cyangwa bidekarare bavuge yuko ngaho sobanura impamvu bataza ku kibuga rero. Abafana ba APR mu ijisho ry'umunyamakuru. Abafana ba APR n'umusaruro mu ijisho ry'umunyamakuru nawe sesengura rero. Umusaruro gute? Oya hari abafana rimwe na rimwe bacitse intege. Hari igihe bagira ubunebwe ntibitabire match Hitima. Sinzi niba ari uguhaga intsinzi, niba ariko umuntu yabyita Hitima ni uguhaga intsinzi byamaze kubana byinshi. Ababyihorere urumva no kwijuta. Kuko n'abafana ba Rayon reka mbanenge mubyumve, n'abakiyovu muri bake ku kibuga ntimwitabira. Ni mufasha amakipe ya nyuma ya supporting mukuru sinyivuza asigaye ngo haza abantu barindwi. Ejo bundi kuri Gasogi. None se ubu na Mukura ndabijyana. None se abafana baba baza gukora iki kuri Mukura? Nta mukinnyi waguze. Mufana ahuruzwa na byinshi. Imana rwose, abafana bo mu Rwanda ntabwo bari muri iyi minsi ntibari kunyemeza rwose. Muri iyi minsi ariko ni kamere yabo nabonye abafana bo mu Rwanda. Abareyo kuwa gatandatu yeshimira abareyo atiriste muragerageza murakerekana ko muri abambere mu Rwanda. Abafana ba Rayon baracyagaragaza ko ari abambere na match zimwe na zimwe. Ni muze mupfuke stade mu confirme muvuga ngo nitwe ba mbere mu Rwanda. Kuwa gatandatu polisi yo muri Kenya bataye ibirayira bavuga ngo mu Rwanda hari ibintu bidasanzwe nkuko Vipers yagiye irira. Ariko ejo bundi kuri Rutsiro hari ahantu wabona ukabona harimo imyenge hatarimo abafana ukabona emeza ukuntu. Match ikurikira ya APR ni mwitabire mwuzure ya stade. N'abakinyi ba APR nibabona bavuge bati kabisa Kiyovu mu Bugesera mwari muhari ariko ni mwiyongere stade yuzuye. Ariko n'ikipe zibwira zizamure quality y'umupira imikinire. Umupira ubushyushye yara kuri stade. Quality sigira ngo Hitimana ntizaza. Quality ikintu cyakujyanye ku kibuga. Yubatse Kiyovu yari uravuga uti Kiyovu yari yubatse Murera yari yubatse. Abafana ba PL bandike abari kuri YouTube bandike impamvu tubona bateze. Abafana ba PL kuri bataza mwandike kuri YouTube channel. Barayikubwira urabona ko natandukanye n'ukuri. Ntacyo ngenda bisoma. Bandike ariko sinshaka kuwa Rayon cyangwa wa Kiyovu bandike ubavugira. Nibandike batubwire impamvu tubona basa nkaho ikipe iratsinze twara ibikombe. Uyu ni umufana wa APR ati yitwa Ali ari Nyagatare ati kuko itumva ibyifuzo byacu biragaragara ko itadukeneye ndavuga APR Football Club natwe nta mwanya tukibona wo kuyiha urakoze Anta ni Ali Nyagatare. None se Ali ubarizwa muri fan club. Ali turaziranye abarizwa muri fan club. Ikipe itabakeneye ntabwo bishoboka. Mukoze presentation umufana ntabonye abakinnyi bake none se azaza ku kibuga gukora iki? Namwe mujye mugaruka ntimugace ku ruhande muri abanyamakuru. Costa asubiye muri za sare ziwe. Nimugorana wamweretse abakinnyi bashya waguze. Nimugorana ndi kumwe n'abantu muri imyitozo ikipe niyigeze ayibona. Ndi kumwe n'abayobozi ndimo nababwira nimwerekane abakinnyi muri sare irimo decoration y'ubukwe. Kiyovu nushaka ubaze n'abareye impamvu batuzuye kuri Rutsiro. Ariko kuri Rode baruzuye. Nta kibazo. Abareyo nta nicyo mbashinja. Ahubwo bakwiye gushyiramo utuntu tw'udushya. Niba ari Gikundiro Forever yazanye imiriro, Match Generation nayo izana utundi. Ntabwo ari imiriro gusa cyangwa stade yose ikaba ni Matici baracyafana. Matici aracyafana cyangwa babivuyemo. Matici buriya ntibari mu ishyambara. Nanjye ko Matici na ba Matici ko batagifana itimu. Yica ariko ku myitozo arayireba. Abantu muri ngo bagiye gushinga indi fan club. Muri kwandika ntabwo mbona muri abafana ba PL. Ngo igituma ngo bataza gutwara shampiyona baremenyereye. Uyu ntabwo ari umwe. Nukubimenyera sera. Shaka umwe PR. Ari ibitekerezo ariko utari gusoma. Sinzi we. Bisomeye Imana. APR turayikunda ariko nta byishimo baduha Kanyarwanda gusa tugenda tugagaruka. Ariko kugira ngo bigire agaciro ajye yandika abavuge na fan club abarizwamo. Ariko wa mugani hari n'uvuga ugasanga ntaragera no kuri stade nari. Ushobora kuba uri umureyo, ushobora kuba uri umuyovu wiyitiriye. Oya, ushobora kuba unafana APR warageze ku kibuga ariko ukakivaho. We tubwire. Hari n'umuntu utagera ku kibuga. Isa. Yanyu ndayinenga ntabwo nkiyibona kandi yari muri fan club isa n'uwo mu ntare. N'uwo mu ntare iyi ngiyi yabaga iri hano impande y'abanyamakuru. Yabaga irimo ejo bundi bari bakonje pe. Na Oziri. Musigaye mukonje mukagira ubwoba bwa Musanze. Ariko si ikipe yahangayitse gukina na Musanze. Abafana ba APR harya si afande Kabagambe. Afande Kabagambe. Abahwiture. Kabagambe n'ejo bundi kuri stade twaravuganye ndetse na Colonel Zibiza. Mwakiganiriyeho twabivuganyeho buryo batitabira. Ndababwira ni ikipe ko abafana bakonje. Mwongere mobilisation abafana babaye bake ku kibuga. Kandi ikipe iratsinda. Niba mutangiye kuza muri mbarwa ubwo kuri Monastiri muzaza muri bangana. Ku murindi wanyu ukeneye kuri Monastiri Kagame dukinana tubana muri AJ Sport. Abafana ba PL mwagiye Anta mu byagenze gute mutubwira abafana ba APR. Ikipe iratsinda, ikipe irahemba, ikipe nta kibazo ifite. None se abafana reka noneho nanakubwira ikintu kimwe. Wowe abafana tugomba kubahagurukira nabo Hitima. Ubona ibi bintu abafana ba Kiyovu bibi ikipe imeze neza ariko muri bake ntabwo muri itabira. Nubona ko iyo uri gukama inka ushaka kuyiririmbira ukayivugira amahamba kugira ngo ibe nishimye uyikame neza umukamuze neza. Iyo nkutayiragiye niyo wavuga ibisigo ukayiririmbira ibisigo bimeze bititariye itameze neza nta mata uzabona. Umufana w'ikipe ikipe niba idakina neza ntuzamubona ku kibuga simple as that. Ikipe niba nta bakinnyi bakomeye yaguze ntuzabona umufana ku kibuga. Ibyo wibeshya abantu wica kure ukuri. Uretse nkwibarize. Tuvuge ko APR tuvuge ko idakina cyangwa idafite abakinnyi ifite barasanzwe. Rayon Sport ntifite kuri umufana ku Rayon Sport kibuga. ntifite abakinnyi. Rayon Sport niyo mpamvu abafana Kuki baje. kuri Rutsiro batuzuye stade? Rayon Sport y'umwaka ushize. Kuki kuri Rutsiro Rayon Sport y'umwaka ushize. Rayon y'umwaka ushize abafana barazaga. Umwarabu. Rayon y'umwaka ushize. Kiyovu Sport ifite umurusiya. Rayon Sport y'umwaka ushize. Oya, uretse gato mubaze hata. Abafana Ikiraro kiri hagati y'umufana n'ikipe. Nuko ikipe yitwara neza, nuko ifite abakinnyi beza, nuko ikipe yereka umufana ko muri gahunda zayo azirimo. Izi za Manchester United abafana bamwe basiba kuza ku kibuga kubera ko performance iri hasi utaguze. Iyi mirabyo iri niba utagura soma ubwo butumwa hitima. Nabusome. Niba utagura mwica ukuri ku ruhande. Abakinnyi bari kuri umufana nabahe iyo APR ifite. Bari buzana umufana ku kibuga. Imana soma message niwe wavuze ngo baziguha bapfa. Uyikunda nagereye. Birekuye. Nawe wabusoma ariko. Oya bashyizeho ya miriro y'abareyo. Birebera imiriro y'abareyo. Ariko ndashaka ko abantu bandika. Birebera imiriro y'aba bravo rwose Reyo abafana bayo amanota muri baba ari abareyo. Baba ari abareyo. Nanjye aricyo navuze ngo ujya wandika ubutumwa bwawe uvuge fan club barizwamo. Ubundi ibintu turi kwibaza. Tubyandika. Hari uwo muri zone 1 uvuga ati turayikunda cyane. Uyikunda komeza uyikunde. Muri zone 1. Twe dukeneye fan club zose ko zivibra z'amakipe yose. Ganiro. Muba bariyo ndashaka kubapimira kuwa gatandatu. Match ya polisi. Match ya polisi ne ya Kenya. Nzapima bariyo hitima. Nzapima bariyo nzemera mbare nkoresha ibarura. Nzava muri stade menye umubare w'abariyo. Nzamenye utitabiriye match. Baje muri zira kampani z'amatike za match ya APR championa. Match ya APR championa. Nzakora imibare. Ntabwo bazara. Iya Kiyovu nzakora imibare. Wengere wuzuye stade ijyamo 15,000. Ntabyo 10,000. Iriya stade ifunga kenze zijyamo. Nge navuganye n'abantu bayizi neza mu bayizi mu bworo bwayo. Kenze ziribana. Uzi kujye kubara abafana ba APR match ya mbere n'igihumbi kukibona bya bibazo cyangwa bibiri itima cyangwa bitatu. Uyu ati ndi umufana wa APR abarizwa muri fan club. Impamvu atubwire. Ati impamvu nuko bamwe muri twe benshi ni abayobozi baba bahari nuko bakoma amashyi gusa. Iki nezaza abafana b'abayobozi. Ese APR ifanwa n'abayobozi gusa. No ya APR ko ari ikipe y'abanyarwanda abantu bose ni bisigaye biri private. Ntacyo bafana bakiturebaho, nta makuru ya APR tukimenya. Tubakiduha agaciro pe. Oya. Nkora mutima za APR. Makuru barayamenya. APR itanga abakinnyi yaguze niba kuri ratanga kabisa nta kibazo ubu ngubu. Cyo makuru cyo nta kibazo. Ariko mu byemere anta igura iyo miriro itima. Kuri YouTube channel yekere iyo video rebe miriro y'abariyo. Itima wabonye ya miriro y'abamutongora. Nayo yari yabonye. Bamutongora baratwitse bamuno. Utu dushya nitwo abayovu buriya. Urabona ukuntu abayovu bambaye neza. Bakazanye udushya mu mifanire. Immobiliza ibi tuba tuvuga ariko ubundi. Abafana ba APR bakazanye udushya. Abafana ba APR batagira udushya mu mifanire yabo. Fande Kabagambe akwiye kubahamagara akababaza. Fande Kabagambe rwose bahamagara abahagarariye bagenzi babo. Songa mbere za zone 1 za Songa mbere cangamuka. Abahamagare se abafana n'umuntu ubwira ngo va mu rugo uze nta kintu umweretse. Ababaza kuki mwatezutse ku ikipe yawe. Hatezutse gute se ni itsindi rebe ko batizana. None se ni itsindi ikipe iratwara ubwanyu mu bahano. Uravuga ko ikipe muvuga ngo abareba bazaza ku ikipe yazanye intwaro. Uravuga ko ikipe idatsinda gute itwara ibikombe buri mwaka. Iyo kipe ni itsindi. None se abafana bayo bagiye kubaza umutoza bati ko tudakina neza ari uko batabibona. None se gukina neza no gutwara igikombe watinya bakuru abafana bahamagara umutoza w'ikipe bati ko tudakina neza. Ikipe irakina igatsinda ariko iratsinda Musanze yagowe igatwara igikombe. Iyo kipe itsinda Musanze igowe izatsinda Monastir. Wewe niwe watangiye uvuga ko Monastir ari ikipe yoroshye ya APR ubu ikwiye kuyikuramo. Yayikuramo none nibyo nkubwira yayikuramo. Match ya Musanze urayirebye? Warayirebye. Yarayirebye. APR uvuze ko yatsinze Musanze. Ariko yaratragorinze yabonye intsinzi bigoranye. Ni shampiyona nijoro ni mbere. Nese Liverpool none Man City n'angajana ni Man City ya mbere. Abafana bayo iyo reality wareka kuyivuga. Man City kwanganyana Newcastle bacike ku kibuga. Man City kwanganyana Newcastle yazanye Haaland. Bacike yabaguriye intwaro. Yabaguriye intwaro. Hari umukinnyi uri buzana umufana. APR yadominye Musanze 100% byemere. Musanze agiye gukinira mu izamu ryama mu izamu bose uko bangana. Ahubwo avuga ngo ikibazo ni kimwe. Nararebye nkavuga nti ikibazo cya koma n'abakinnyi ba APR bari kwataka itima bari kurwana n'igitego. Abafana ba APR ko mbona batabuja. Uzi ko abafana ba APR batabujaga. Abareba hari ukuntu Rayon Sport iyo bigeze mu minota ya nyuma itima nababona byanze. Bahita bashumika ya matoroshi, Oya, bareba stade amanota bakaba baracya. barayitwitse, Kuri bakaba barabyina. Vipers. Aha none abakinnyi Anta, umurindi Anta, ukaburana, none haba ariko abafana abareba ba bafana APR kubera iki? nta dushya. Hiti abareba bafana kubera ko Rayon hari abakinnyi yabazaniye. Rayon y'umwaka ushize nta bafana bazaga ku kibuga kubera ko ititwaraga neza. Urukundo rw'umufana n'ikipe hagati, ikiraro kirimo n'intsinzi, win, gukina neza, abakinnyi amazina akomeye, nutabaza nk'abafana APR 2010, APR Irakina igatsinda. hari level, hari extent APR yagezeho Irakina igatsinda. ikabakaba abafana yenda kurusha abafana Rayon Sport, Kwikina- yenda no kunganya mu Rwanda. Oya. Ikina Urabyibuka? igikombe. 2010, 2012, Nta muntu ugereranya. APR yatitizaga umujyi, abareba barabuze kuri stade. Urabyibuka? Icyo kintu urabyibuka? Ntuzagereranye Rayon na Rayon hari imyaka bagiye biryamira Oya. mu rugo Rayon Sport idatsinda. Ntuzagereranye Rayon na Rayon yaba ari udatsimburwa, Rayon yaba Ruberi nta mufana wageraga ku kibuga. Uramenye Faustin. Rayon idatsinda nta mufana wajyagayo. APR yatitizaga umujyi. Yaratsindaga se? APR none se Papi Fati yakoraga iki marembo? Ça va, ubu ngubu se iratsinda? APR. Iratsinda cyangwa Abafana ntitsinda? ba APR. APR Ndoli Jean Claude, uramwibuka muri Tunisia? Uretse APR iratsinda ubu cyangwa ntitsinda? APR y'ubu. Ifite shampiyona eshatu zikurikirana. Eshatu. APR y'ubu. Cyane. Ntitsinda gute? Eshatu. Ifite shampiyona eshatu zikurikiranye, iyo kipe ntitsinda gute? Huh? Uri umufana afite raison yo gutezuka. Yego, ra. Ikipe itwara ibikombe bitatu Utancumuza. irakora triplé. Utancumuza, utancumuza. Murera, dukeneye udushya, muhanga udushya. Abafana ba APR dukeneye guhanga udushya mu mifanire. Muzane imifanire Kiyovu myiza. ubushize mwari mwagerageje kunyemeza, ni nabo batowe nk'abafana b'umwaka. Yego. Abayovu umwaka ushize bayiherekeza za Rusizi, za Musanze, za Rubavu hose. Hari ingingo wabonye akantu bakoze i Muhanga, nubwo Keza bari babuze cyane, igikombe, keza cyane. baramuterura ba Picu, bararira, barabahoza, abafana barabasoma. Dukeneye kubona ubwo bushake mufasha amakipe yanyu akina, ariko namwe ambiance mu masitade turayikeneye. Mureme udushya, mujye muri ukuntu za Wydad zifana. Umwe mu Zaraca. bafana ba APR mu magambo akomeye ati: "Anta, uratuzira." Yampaye. Utuvuze neza nk'uko uvuga Rayon Sport twagaruka. Uzabigerageza iminsi 2 gusa uzarebe, ndakwinginze. Njye ntabwo nzira APR, Faustin. None se sindi kuvuga ko itsinda itwara ibikombe? Ndi kuvuga- Ahubwo urayizira, uri guhamagara abafana bayo ngo bagaruke ku Kereka kibuga. niba bashaka ko Wowe mba ahubwo umuvugizi. Icyo urayishyigikiye. bakeneye ko mba umuvugizi cyangwa bakeneye ko mbamera amanara. Tegura APR Day nkwereke, tegura APR Day, shyira hariya regional, Manishimwe Jabel ndamukubita ibitugu. Ariko reka. Tegura APR Day, uvane abakinnyi Shyorongi hariya muri sare, shyira hariya urebe ko ivumbi ritaka. Mbonye umwami Tayiba. Ah, mbonye umwami Tayiba. Anta, ubundi niyo reka tuvuge wenda, reka tuvuge ko kuyizira. Oya, ntabwo nyizira. Oya, ni urugero ntanze. Tuvuge wenda kuyizira cyangwa Ah, undi wa APR nawe cyane cyangwa jyewe uri nyizira kumwe n'abari cyangwa abagabo ba APR b'abayobozi mu by'ukuri. ati: "Mudufashe, muduhe morale, turagaruka ku kibuga." Ariko ntabwo twigeze tubirukana ku kibuga. Ntabwo twabirukanye ku kibuga. APR ni ikipe ikomeye. Ntabwo byafata umwanya Y'ibigwi. munini kugira ngo uyisobanurire umuntu gukomera kwayo. Njye nkunda gutanga urugero rworoshye: ikipe imaze imyaka 29 ivutse. Muri iyo myaka 29 imaze ibayeho, imaze 27 ikina shampiyona, ifite titre 20, ibikombe 20 bya shampiyona mu myaka 27. Iyo kipe bikeneye umwanya munini kugira ngo uyisobanurire umuntu ku birebana n'ubukaka Kandi bwayo ibikorwa byivugira, Faustin. Ibikorwa byayo birivugira. Kumva rero ngo Anta ngo yayivuga nabi cyangwa ugiye ngo nayivuga nabi, nako ni akabure gatoya katagira ikintu kayihungabanyaho. So rero wowe umufana, Ni club iremereye. wowe niba uri umufana ufite impamvu zawe wenda zaba zituma utakigaragara. Ntabwo ari ukuvuga ngo Anta ngo nuko ngo atayivuga neza. Ahubwo uzi ikintu mbonye? APR niyo wayivuga neza cyangwa ntuyivuge neza, wowe ukavuga ibyayo, Birahagije, birahagije. Yo ifite Ifite ibiyivugira. Ifite ibiyivugira. Ifite ibiyivugira. Nyamukandagira mu kibuga. Ikindi cya kabiri. Umufana uri hehe? N'ikindi cya kabiri bagomba None se kumenya. umufana ugiye kuyimusobanura ntayizi, yayifannye atayizi? Arayizi. Arayizi umufana nawe. N'ikindi cya kabiri abafana Nawe rero batera impamvu bagomba aguma mu rugo, hari impamvu buriya abaza umufana Kimwe wayo. mu bintu byo gushimira, reka mbivuge, reka tubivuge ubu ngubu. Ntureba ko turi kubivuga, baravuga ngo ubu ngubu ngo hari uko byagenze. Ntako byagenze, nibyo twateguye. Abayobozi ba APR, reka tubashimire ngo baricaye ubwabo, baricara babwira abafana ba APR, baravuga ngo: "Twahinduye politiki, twe tuzajya dukinisha abakinnyi b'abenegihugu ku mpamvu ABC." Nta mufana wa APR utabizitima. Ibyo bagomba kwemera kubana nabo, nabyo bakemera kujya inyuma y'ikipe yabo ku manywa, nijoro, mu mvura, ku zuba. Uko byaba bimeze rwose, umenye ngo ni Kedi, umenye ngo ni Rage, umenye ngo ni Anisete, umenye ngo ni Mugunga, umenye ngo nta wundi. Iki ngewe icyo mpamya hitima mbivugiye aha, APR abafana bayo bagarutse uko bangana n'umurindi wabo, stade ikuzura, aba bana ba Ariko hari match baza. Aba bana babyiga bakajya mu itsinda hitimana n'ikimenyimenyi, uzacunge match capitale ziremereye buzuye stade, APR iramena, irarasa, iragutatura kandi ikagutatura ikurusha hitima. Cyangwa abafana bayo bavuga ko Iragutera Izihe? iyo yuzuye. Tanga nk'urugero, match zingahe? Ndaguha umwarabu regional, hari umwarabu wayitsindiye regional, ntiyari bishe abarabu bose baje rero ntibabameneraga hariya. Mwarabuza gukina Bikabera ashaka hanze hitima. Mwarabuza gukina ashaka draw. Ubyibuka hitima? Mwarabu ashaka Stade zabaga zuzuye. Umwarabu gukina ashaka Umuriro draw. urabya abantu ubona Anta akabareka jya imirabyo. Jya uha abantu ukuri urakuzi. Hitima. Uyu mupira w'abarabu None se witubwira ngo mbeshye? yaje gukina 100% ngo Hitimana iri gute. mbeshye hitima, siko kuri stade iyo yuzuye wari wabona APR upfa kuyigendana, iragutera. Ahubwo ikibazo ni kimwe, abafana ba APR bitabira match zikomeye Uneze kuvuga ko capitale, baza nyine. ntabwo baza kuri match Ubwo rero wiba Match blaming. hari ukuntu bazifata. Kandi uvuga ko baza. Hari igihe baba bavanze n'abandi. Faustin we, ibyo nkubwira, iyo bakinye na Murera haba harimo abareyo. Haba harimo abareyo. Abareyo se bagafana APR guhera uyu munsi, Fande Kabagambe, niba hari support ukeneye uyivuge tuyiguhe, ariko abafana ba APR bagaruke ku kibuga rwose. Dukeneye kubona abafana ba APR stade yuzuye. Aha. Aba APR Gutsinda izo mu Rwanda barabihaze. Nibashaka kwanza ubu noneho kwanza sinavuze ngo kuri Rayon Sport ngo ndaba manara kampeni yo kuzuza APR Monastir, ubu ndayitangiye. Stade ubu ngiye gushaka hashtag ya APR na Monastir, stade kuyuzuza itima turayita stade. Abafana ba APR nibayuzura Monastir ntibayigaragura i Nyamirambo, uzabimbaze. Mwuzure stade urebe ko mutayigaragura i Nyamirambo. None se Monastir ikinira imbere y'abafana bangana? Stade yayo uzi ko ifite 20,000 narayibonye, niba atari 20, niba atari 10. 20 na bingane Stade Amahoro? Regional yajyamo bingahe? APR ntiyuzura stade Amahoro se? Abafana bayo ntibuzura Iyihe stade match? Amahoro? Iyihe match? Muri za bibiri na kangahe uri kutubwira ntibuzuraga? Ariko azi umupira waha mu Rwanda. Hitimana. Anyeretse amafoto ati akunda Rayon. APR yageze igihe irusha abafana Rayon Sport bitabira, batendinga, baza kuri match, kubera ko APR yitwaraga neza, yari ifite amazina, yaratsindaga. APR ikipe mpuzamahanga. Uribuka match APR yasezerewemo na Etoile du Sahel? Uribuka match ya Bandori 2012 gutyo? Dore Jean Claude atamporiza, APR itsindwa 3-2 hariya mu Barabu. Ndumva yaranaciye hano kuri Radio 10, David Bayingana yogeza. APR yahuraga n'umwarabu ukavuga ati ni kufa ukupona. 2012. 12 na gatatu na kabiri cyangwa na gatatu. Hafi aho ngaho. Niyo ntuze ya nyuma, nibwo bwa nyuma baheruka gukinisha abanyamahanga igihe Ni bavira. Nako gasongero duheruke APR stade yaruzuraga. Ntabwo ukeneye guhamagara umufana. None se umufana wa APR urayimurusha? Ariko iyo kipe Ayifana yize. reka tuyipange. Wanayibuka abari kuri no muri amafoto. Twibukire. Match ya Ndabereka Rayon Sport Twereke. stade yambaye ubusa, nta n'umufana wa Rayon uhari. Match ya APR na Monastir ni Eh? Match ya APR na Monastir ni iyahe? Mu kwa cyenda ejo bundi. Ndebera itariki. Hagati ya tariki Ubu 9 kugera kuri abafana ba 11. APR ngiye kubaha hashtag tugiye kugenderaho. Nushaka Stade wayibaha. iruzuza. Wayibaha babizi ko nta bakinnyi, ntabwo bazuzura. Iruzura kandi hari match rijya ritima hashtag ni imwe. Hashtag, Hagati y'itariki 9 na 11 z'ukwezi kwa cyenda. Eh? Hagati Itariki 9 na 11 z'ukwezi kwa cyenda. Match ya mbere i Kigali. Bertrand, teraho ayo mafoto, teraho ayo mafoto. Hashtag Ndabona ubu tugiye gukoresha. Abareyo baranyica, ariko abareyo baranyica ngo nkoze bara ngo APR yabarusha abafana, yarababarushije. Simba n'intare, muri logo ya APR harimo intare. Urumva tugiye gukoresha Aha, hashtag ivuga ngo Anta have nta "Wall in Kigali". Ntawe ukamikino. Urumva itima? None se ibyo ni ubwa mbere byaba bikozwe? Uretse Nta graphique wabonye se Nta ziriho kibazo umutoza Uretse. n'imbunda n'abakinnyi na baca "Wall mbere? in Kigali", APR ikuramo Monastir. Iyo niyo hashtag Bertrand, y'abafana ba APR. Bertrand, tereka ayo mafoto. Kabange. Abantu babanze barebe APR imeze neza. Emiri Karinda, songa mbere bana nawe ziri muba muri komisiyo. Stade kuri Monastir igomba kuzura, hakaza imifanire iremereye, Monastir ikarya ibitego bitari hasi ya bibiri cyangwa bitatu hano i Kigali. Match retour draw, APR na Ali Ahiri. Iyo nindi kampeni tuzatangiza, ariko guhera uyu munsi. Kabange mubyuke bwakeye, Songa Mbere mubyuke bwakeye. Bertrand namenye. Aba bakinnyi ba APR n'abakinnyi Bertrand agiye bakeneye kuyasukaho. imbaraga z'abafana kandi birashoboka babikora. Wall in Kigali, Wall in- Werimina, Monastiri, Faustin, Oya, Stade icyo nakangurira APR, uko wabonye rero de yuzuye Tactics. stade igomba kuzura. Tactique nizibe nyinshi ku mutoza Diri na technique. Ibyo by'abafana uzana, nushaka uterura abafana ba Yanga, nushaka uzana ba Yanga na ba Simba, ubazane hano i Kigali. Monastiri nirya tatu uzabimbaze uzuza stade urebe ko Monastiri ibyiringiro agatazaba ari Neymar Bundi buhe? Mugunga azaba agenda nka Edison Cavani Matodoro. Bundi buhe byabaye? Mani Ishimwe Djabel atanga twa assist Faustin. twagurye do. Ariko Faustin azabagira urimo uraryoshya ikiganiro. Azabagira- Bundi buhe? Faustin. Bundi buhe APR yujuje Hari umwana stade? watsindiye APR regional. Faustin. Hari umwana watsindiye Murere APR igera mu regional. matsinda hari uruhare rukomeye rw'abafana. Murere isanganywe abafana. Cyane. Itegura Rayon Day abafana bakaza. Baragusunika itima. Rayon APR nayo irabafite. Eh, Ahubwo aho bagiye niyo mpamvu turi rwaza uti Umusaruro kuki batagaruka? n'abakinnyi ugura, quality y'abakinnyi uzana. Uruhande rwa Afurika wajya abafana Umufana uramubwi- bagufasha. 2-1 ubushize Berkane bakuramo. Iyo baba barayiteye nka kimwe hano i Kigali ntituba tuvuga ibindi ubu ngubu. Qualité y'imikinire mu kibuga imeze ite? Umufana aragera aho akweshoninga akabaza umutoza Ariko ati vayo tukubaze. Ayo mafoto ari hehe? Ariko izo amafoto beta yayashyizeho naraterekaho. Rayon Sport stade yambara ubusa, nta murebe wageraga ku kibuga. Kabange, Uyu mupira ni Kabange. Beta dushyiraho ayo mafoto. Kansoma ubutumwa bwa Kabange. APR yigeze kurusha abafana Rayon neza Sport. Amavubi arazana intsinzi ya APR izatwara shampiyona Ibyo ni n'izindi zirwanire mu bishyimbo. Twara shampiyona. Kabange udakora se Kabange azanye iby'Amavubi guteze kandi ko turi kuri muri APR. Kabange iby'Amavubi twabivuyemo. Kabange ko musinziriye muracyagona mwakangutse. Kipe izajya gukina itsinde Bertrand, ntabwo bibaho kweli. Reba iyo Rayon. Rayon wayibonye? Ku ruhando Reba Ngo APR na Monastiri match izabera i Huye. Amafoto yagezeho Kuko buretse. stade arakoze cyane Baraka. Match Huye ijyamo abantu bangahe? Ni indongo. Ni Mubaraka Kuri City Radio. Wa kuri City Radio. Ase ko umunyamakuru numvise mugenzi ko wacu. izi stade ngo iyo bitaragera mu matsinda bidasaba ibintu bya standard zimwe Ntabyo za basaba. None se Aho umva ni regionale None niyo se- hagendutse. aho None- bayishyira none hose muri umuntu Tanzania agomba bakeneye regional. Kumva ari umuntu wa Ferwafa Erega bemeye. aho bihinduka Reba Kafu. iyi Murera Wayibonye? Ibi ni ibiki? Wayibonye iyo Rayon? Stade yabaga yambaye ubusa. Ya ba Bedi Murenda na ba Jamali na ba Makengo Frank. Iyi rero murayibona? Sina Jerome, Uramubona Abuba Usengimana Faustin akiri umwana. Faustin Usengimana. Abuba ari muto. Iyi stade ntiyari yambaye ubusa. APR yigeze kurusha abafana baza ku kibuga Rayon kubera ko APR yararyanaga. Reba muri stade. Ndikumana Selemani yari umukinnyi. Wowe ubwawe mu kanya wabivuze. Dan wagaruka. Uyu munyahayiti. Lionel Muvandi. Sempre. Lionel Sempre. Papi Fati Johnson Bagoye. Yarabariki. Dore ngiyi nayo. Irebe stade ukuntu APR Patrick yari imeze. Mutesa Tabu. None iyi match ntabwo ari APR na Rayon. Match mpuzamahanga. Reba bano bafana ba Reba iyi APR areba Reba kuri APR. YouTube. Mu izamu yari Ndayishimiye Jarike Bakame Kabange twite nguwo. Uyu ni wa mutipe bita ni Bubakari ni Nyirenda Victor Nyirenda. Nyirenda kino cy'igisore. Iki gisore hanyuma uyu mugufi ninde? Kuko harimo uyu w'igikara utangira yitwa uwo hasi ni umukongomani wakinaga no muri Espoir ninde? N'ejo bundi yazanye na ekipe yari ikinye na Rayon Sport ya Uvira. Yitwa nde? Yitwa nde? Yari afite V8 yazanye V8 mu Rwanda ari umukinnyi ukomeye yitwa nde w'umukongomani? W'igikara bamutubwira abantu kuri YouTube channel namwibagiwe. Yakinaga kangahe? Yakinaga Bebeto Ruwamba. Ni Bebeto Ruwamba. Wamubonye w'igikara. W'igikara cyinshi cyane. Kalisa Mao mu bahagaze. Yinjiranye Mao. V8 mu Rwanda se? Yari afite V8 mu Rwanda y'umukara. Chiukepa Migi. Musoya. Uwo ni Migi Iruhande rwa Migi. na Kodo. Yari APR pe. Uri hagati ni Chiukepa Musoya. Hagati ya Kodo na Migi. Yari APR my friend. Haruna Niyonzima w'uruhinja. Marehemu Patrice Tabo. Bare muri background barabafana. Reba Barabafana umufana. nta bareyo barimo. Reba umufana mukara n'umweru ari inyuma. Ni gute uvuga ko iyi kipe itari ifite abafana buzuraga stade? None se nuko nyine urumva nawe uvuze line up. Mbonye umwami type. Abafana bari bahari. Mbonye umwami type. N'ubu bagaruke. Fabio. Bagaruke bagerageze. Bashyigike batere ingabo mu bitugu Fabio. Cyane. Cyane. None se sabakinnyi. None se jewe ndabahakanye si ibyo ndi kuvuga nyine. Turi mu mujyi umwe. Moro. Moro haguruka ujya muri kampeni wa muntu stade yuzuye. Reba Murera habaga harimo abantu bibereye kuri chat biganirira. Wari buhamagara umuntu uri hariya muri VIP akakumva wicaye mu icuma. Murera yari ifite ba Makengo Frank, ba Bonfils, uwo ni Makengo Frank. Arakoze rwose umuvandimwe. Uwo ni Bonfils. Nagutiye akamo ku mafoto mpaye. Murenda ndabona uwo bita Faustin Usengimana, Buba Sibomana, Sina Jerome. Uyu muzamu ninde? Ni Ismail? Muzamu ninde se wa Rayon Sport wicaye wa Gapara? Bari bacu mu Kongo babana. Uyu ninde? Juma Mpongo. Juma Mpongo bari. Uyu muzamu ngiye kumwitiranya na Evariste, ntago ariwe. Na marehemu ntago ariwe. So ngibyo rero ubwo urumva nakari gaciyemo ku bijyanye n'abafana, nyabuneka nimukanguke. Iyi Murera yindi se yari yambaye Olympique Marseille. Niyaguhaye. Abonye indireyo. Hari indireyo iriho ya Kanombe. Ko ntayibona. Rodis Kanombe. Teretse kuri YouTube channel. Abumba Sibomana hariya. Wayibonye? Ko ntayibona. Mutubwire ukuntu byari yambaye nk'izi jezi za Man City yayishyizeho. Abantu bavuga ikintu cyari cyabaye. Rayon Sport ifite abanyamahanga. Nta mufana n'umwe. Ifite ba Sina Jerome. Yari iri hasi. Ifite ba yari Reyo kwe. Ba Makengo. We Reyo zana umukinnyi, zana karite, nibyo twavuze. Umufana ari uyu ni muhawe n'Imana Theoneste Kanombe. Yesu uzane karite ikipe gapfirwa. Sina umufana yakomeza kuza. Makengo, Abuba Sibomana, Konseye Kabishi Yusufu, ngabo bahagaze. Cyokora iyi Rayon Sport yari igiye. Yaba stade. Iyi Rayon yari igiye. Ngaho reba no stade. Iyi Rayon yari igiye kabisa. Relation y'ikipe n'umufana we, tsinda gura intwaro, gura abafana barizana, ibindi tubyihorere. Iyo Yanga Africa tuvuga yo mu myaka none se Yanga ya ba Papi, Yanga yaguraga Patrick Sibomana, ikagura aba bahise bigira Imana, hari Yanga Day yateguraga ba Papi, hari za Yanga Day wabonye. Ariko se wazanye Fiston Mayer, wazanye Gaël Bigirimana, wazanye Azizi Ki munya Burkina Faso, stade irakubita yuzure. APR ikoze geste gato kumva ngizina, ariko se niyo yagura mu Rwanda. Kuva ngo Muhajiri yagarutse, Rwatubyaye kimoto yayigarutsemo. Dura wa dura. None se Savio, reba Savio ajya muri APR. Abafana nibagiye Kicukiro kumuterura. None se abo ngabo bose zana izina bose baguze igakubita atatu. Ni mugace ku ruhande, ntabwo Fabio uvuye muri Musanze ari buhuruza umufana ku kibuga. Ntabwo mbonye umwami Taiba ari buhuruza umufana. Reyo Arsene, Haji, Didier, Ganijuru ntabwo bazana umufana. Itsinda abafana ba Reyo baje kubera ko bumvishe Paul Were, baje kuko bumvishe Traore, nibeshya abantu. N'abareba utabazi. Abareba baza ku kibuga ikipe yabo iri mu bihe byayo isatura, ntabwo izanwa n'abakinnyi bashyashya gusa. Rayon Sport itsinda abafana bayo muri stade. Nanjye nakubwiye ngo birajyana. Ushobora gutazana abakinnyi ugakinira Kanyarwanda ariko amazina atsinda. Amazina aratsinda. Hari igihe ariko amazina adatsinda. Ubazanye se ikipe ntipigwa. Naho nabibonye. Amazina aratsinda. Ifite abakinnyi beza. None se Reyo na Rutsiro muri seze ishize Rutsiro ntiyaguye Reyo. Ariko kuko amazina yaje Reyo ishyushye kubita agakipe mu minota ya nyuma. APR iruzuza stade ndabibabwiye kuri Monastir murabona agashya. Wait and see. Rayon Sport imyitozo bimeze bite? Rayon Sport bakoze imyitozo ku munsi w'ejo. Faustin muba ku mutima ntiyagenda atayivuze, muba ku mutima. Uretse wumva mbeshyira mfana mukuru wa Victory Sport. Sinjya nyihisha. Kuva navuka. Sinjya nyihisha. Abonye abafana icyo bakundira. Bibi ngo wanta ntuzagaruke muri Reyo yacu n'ubundi turagukemanga. None se njyewe ngenda umufana ko ngenda umunyamakuru, ngenda umufana w'ikipe bita Amavubi, nkaba n'umufana w'ikipe bita ikipe nationale y'Abafaransa. Abandi bose ni umunyamakuru aho ngaho ebana, nta kindi kintu tuvugana. APR kubw'inyungu z'ikipe ihagarariye u Rwanda mu marushanwa mpuzamahanga, Faustin ndashaka ko stade yuzura kuri Monastir. Ngo bari abafana ngo tubonye ngo ba pe ngo nabareyo ngo babaga baje gufana ikipe ihanganye na pe. Umweru n'umukara uragaragara. Umweru n'umukara njye nabyibonye. Ya Reyo antanagende ngo ntabwo tuzamukumbura muri Reyo. Imyitozo bimeze bite? Arakwamaganya abareyo. Ubu Kabange muranyemera ko mbona abareyo barimo kunjugunya ibicu. So Rayon Sport bakoze imyitozo Bategura match yo kuwa gatandatu bazakina na Polisi nyine. Hanyuma abakinnyi bose barahari kereka bari muri ekipe nationale. Hanyuma ikindi ni uko Kamara Musa aragera mu Rwanda mu rukerera rwo kuwa gatandatu, byamaze kurangira. Federasiyo ya Tunisia yamaze kohereza Federasiyo y'u Rwanda document ibabwira ngo umukinnyi ni uwa Rayon Sport, nta kibazo afite hano muri Tunisia.